Ukuvuga ngo waremeye ibintu byose urateza neza kugira ngo muhindure igihwinini. Umva, ndakubwiye ngo nahereye buri kimwe cyose iwacu, nta n'urwara rwo kwishimisha nyifite. Byose ndagurisha kugira ngo uriya mesire neza. Umva, ubu ndabisoje: imyenda, gufura, gukoropa, gufurira umwana, byose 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 arabikora. Ariko nanjye nsigaye mbibona umujama, urumva, umujama dusigaye tuba turi ku kabari, nkajya kubona umuntu atatse ikibuno nk'amaguru. Ubwo si ubwo bwenge kujya ku icupa rwaracyari. Disi nzabikwereka. Arangije se umugore wanjye arabyuka ryari koko? Ko abantu bose bashatse nkangera yayayaya, ndamesa, ndoza amasahani. Ya, ubu ni ubuganza rwose, ubu ntaho bizerekeza pe. Ninagaruka muri sosiyete, ndabona sosiyete iza kubona tu. Mbega urushako, si urushako, niyo we y'Imana ngaho imyenda, koza amasahane, si imyenda yose ndayirangiza, ariko niyemeje reka nze nkakore, mbikore nk'akazi. Isabune we. Hey. Wenda nikica akagira mubi koko. Ashi. Haba we, mbega ushaka urubi. Mbega ahantu umugore angeze. Eh. Aha, naho Imana, ariko reka negereze ndebe ko. Ugomba gushaka umukozi, kuko ntabwo nzaba umukozi ndi umuntu w'umugabo ari njye warongowe. Niba ari njye warongowe rero, bazabimbwire neza. Reka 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 reka, akazi ni ubuganzwa. Chéri, warwaye, byagenze bite? Chéri, igihe wahereye usa ntabwo urarangiza. Nogeje ibyombo, ndafura, dore imyenda yose nafuze. Igihe wahereye yose, igihe wahereye no koza ibyombo no Uru ntabwo ari urugo. Oya, Eh? nawe. Reba igihe Igihe wahereye. Nogereje Nzi ko wanahishije. no guteka se. Oya, nzi ko wanahishije. Reka nkubwire rero, ugomba gushaka umukozi w'umukobwa. Wa mugabo. Njye ntabwo nzajya mesa ngo nanoze ibyombo ngo nanateke. Ariko uwo mugabo wanzanye ahangaha nje kuba umukozi wawe, umugabo bite byawe ra? Nzi ko ubu ngubu wanariye we, nubwo nzi ko bwanakeye. Ahubwo ni ukuzubakora. Raba niba we. wahishemo ibiryo niriye. Ya, niba ari ukuzubakora, Ibiryo niriye niba ndabona niba ari ukuzubakora. Oya, nta mpamvu nabyuka izi saa ngo nsanga utari wanahishe. Eh. Byose wawe wakagombye kuba wabiretse, ukaba wabanje watetse, nkaba mbyutse nkarya. Reka njye kwiherera, ndaje. Ari njye nawe social. Reka niherere, ndaje. Oya, ibyo ntabwo ubimbi, uransobanura. Kiraryama nibwo ko bwanakeye, ngo naraye nyweye n'itabi. Meze bite se mwana? Ngo byadanje, wumve Usigaye ngo witamo cyane nawe. Izina ry'Imana. Meze bite se bro? No, zo naraye nyweye. Oya da. Nazinyweye. Wakiteremo hehe se? Ari ndara za Nyabugogo, urumva mujama wanjye nize gushya n'iki n'iki, arambwira ati ngwino duhuze. Oya. Wana mba. Wari uri muri Kaizen se? Yaraza, wabimenye. Oya, niho byabereye ku mugoroba, niho byari birimo kubera. None se ndabona ubyogeje, ntabyaraye se? Ubwo ntabwo ubizi ko ntabyiteza. Ndaramukanye ubyumve. Yawe ni ya marine mani, cya gicucu cya kigabo kimaze kubiha umugabo nabyo uraciyemo. Kareka. Cyakugira ukeka ko ndi umwana. Byagenze bite? Yasigaye ko ndi umwana, narabisoje mwana. Oya, ubu waragihuritse neza neza, gisigaye Iyi myenda gifura kikoze do byose. Yakoropye, yakubuye, ubu ngiye guteka wa mutima wanjye. Narahebye, ndayatanga, barawumpaye me. Kamuri babiri. Gusa ubu ngubu imyaka maze Kigali ntabwo yize. Neza neza, uramusohoje neza. Byose iwacu nta n'urwara rwo kwishimisha nyifite. Byose ndagurisha kugira ngo uriya mesire neza. Umva, ubu narabisoje: imyenda, gufura, gukoropa, gufurira umwana, byose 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 arabikora. Ariko nanjye nsigaye mbibona umujama, urumva, umujama dusigaye tuba turi ku kabari, nkajya kubona umuntu atatse ikibuno nk'amaguru. Ubwo si ubwo bwenge kujya ku icupa rwaracyabugera, nibwo busigaye ubundi bwose nashaka nabwo gukuraho. Muze ngo musubire mu byo mwari muvuze. Ngo mwaramuritse. Se wabaye iki wowe? Uyu muntu dusangira icupa. Akanya ubaye iki? Dusangira Amaguru ye. Yewe we. Ibi ni agabwira. Uriya mugabo ko dusangira icupa mu kabari, nawe turamusangira. Mbese ubundi wowe bigenze bite? Kumbwira ngo mwamaye igiti. Amavubu yari hehe? Amavubu yari hehe? Wabonye reka namesha ukiryamye. Nose. Ese amavubu yaririye? Oya, amavubu yaririye. Oya, mbabarira, Kuva na kera buriya ushaka Amavubu. Yaraba we. Uhese. Kamera. Uramutse uraziranye nawe he? Hari ubwo nziranye nawe? Sinzi muri kuvugana. Ntabwo nziranye nawe. Waramuritse. Urambeshya, ntabwo nziranye nawe. Kurya ansiga mu kabari. Ntabwo nziranye nawe. Kureba. Ntabwo nziranye nawe. Ibi ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva. Ari umupanga wese wamuzanye hariya. Si wowe Oya, ntabwo mbyumva we. Ntabwo Ntabwo muzi, mbyumva, ntabwo ntabwo mbyumva, njyewe ntabwo mbyumva. Dada, dore igihe nihanganiye. Nsubiye ku ngeso. Kera nanywaga agacupa nkushatse ndakareka, reka nsubire Ese ku ni ngeso. umwanzuro uhisemo? Reka nsubire ku ngeso. Ubwo ntabitangire. Cyose we. Yes. Rwarukuye mu majyepfo ariko numva rumirwa. Aya ruraryoshye cyane rwose. Bari uko nataruherukaga. Nishaka umugore nari nabaye ndetse kurwagwa, none yansereje neza nsubira kurwagwa. Aya, aya, aya. Ruraryoshye ariko. Ese usinzira aka kanya se? Ese usinzira aka kanya? Ampaye nkaho. Mugeni, mugeni. Rero utari umugabo yasinze. Noneho menyana, noneho cya giti kirimo ku ntego si ni ibiki kuko ndimo ndahura nabyo. Wa muntu se buriya aransubiza amafaranga yanjye natanze koko? Se ndanamushobora koko? Ndabigenza nte se none? Ndabigenza nte se? Umva, uriya nawe ndamuteza ingaru mu mafaranga yanjye. Azayansubiza nimba azabigenza gute, ariko azayansubiza, ntabwo nabyihanganira. Abaye cyane kibaga. Oya, oya, oya. Ibintu urimo kwiga. Abaye biki, abaye biki? Ntabwo mbikeneye. Meze bite? Meze bite? Rwose chérie, kuko biriya bintu bitewe n'iki koko? Kunyagiye mu maso. Oya, mbabarira umbwire koko, biriya bintu bitewe n'iki ko ntari mbikuziho koko? Ni agahinda ibintu numvise Agahinda se numvugaho gatewe n'iki koko? bigituruka hariya. Ninde nande se? Ukuntu niwe mesa noza ibijumba ukavuga ngo wampaye ibiti. Oya, none se buriya hari Ngiye uruhageze? kujya ndinywa. Icupa ntabwo rinyweye gute? Ndarinyweye ariko Oya, nibagiwe mbabarira, ibibazo. mbabarira rwose. Bagibagize ibibazo. Oya rwose, Warunkoreye. cy'inkoni z'amambabari nose. Abantu b'abageni tutaramara n'umwana. Oya, ntabwo nabikora. Biriya wavuga ko Si uvuga ugukomeza, ngo ntabwo kariya dukundana twajya n'ubizi. dusangira inzoga. Oya, ntabwo nabikora. Ah, simbi. Ni ukuri mbabarira pe, mbabarira, ntabwo bizongera. None buriya ni n'iki kiba cyabiteye koko? Unsabye imbabazi ukwiye ku mutima. Mbabarira rwose, si ubizi ko ngukunda koko? Ndabizi rwose, kuva None kera se ndabizi koko? ko wankundaga. Ntabwo nabitinyuka rwose, mbabarira, ntuzongere gusubira hariya hantu rwose. Niba uzikuye ku mutima rero ndakubabarira. Yego, mbabara rwose, ntabwo bizongera.